Inyoni yitwa Autriche niyo nyoni nini ku isi kugeza ubu. Ifite uburebure bwa metero zigera kuri 2.5 z'ubujyejuru, ikaba ipima ibiro bisaga 130. Ni inyoni yiruka vuba vuba, ntiguruka ariko ishobora kwiruka ku muvuduko w'ibirometero 70 ku isaha. Iba mu bibaya bya Afurika bikunze kurangwamo umukenke, ibintu bishyira mu kaga kubera inyamaswa z'impigi zikunze kuba muri ibyo bibaya zirimo ingwe, intare n'impyisi. Kugira ngo yambukiranye ibyo bibaya ikoresha amaguru yayo abiri mu kwiruka. Ayo maguru ni nayo gisubizo cyonyine kuri iyi nyoni, kuko ariyo yifasha gukiza amagara yayo igihe igabweho igitero n'izo nyamaswa z'impigi. Igihugu cya Kenya kirazwi cyane mu mateka y'ubukerarugendo. Inyamaswa zacyo z'impigi by'umwihariko ingwe zirazwi cyane kubera umuvuduko udasanzwe mu kwiruka. Izi zitunzwe n'utundi tunyamaswa duto kuko zitagira imbaraga nk'iz'intare ku buryo zahangara n'inyamaswa nini. Bitandukanye na ngenzi zazo, iyi ngwe y'ikigabo ntihiga yonyine. Bisa nk'aho izi neza ihame ry'uko abishyize hamwe nta kibananira. Zamaze kubona ko zifatanyije zishobora no guhangara inyamaswa nini kuziruta, kugeza nubwo zihangara inyoni ya Autriche. Inyoni ziruta ubunini kuko ipima ibiro bikubye inshuro 2 ibiro by'ingwe y'impigi. Inyoni za Autriche ntizizi kuguruka, ariko zifite ubushobozi bwo gutera intambwe ndende. Iyi nyoni y'ikigore ntiramenya ko ubuzima bwayo buri mu kaga. Nubwo igiye kugabwaho igitero n'impigi 3, ni igitero gishyira mu kaga ubuzima bw'izo nyamaswa z'impigi. Imwe muri ziramutse ikomeretse, izindi 2 ntizahangara iyi nyoni iziruta kure cyane mu bunini. Ariko nanone niziyishobora ziraba zifite umuhigo ufatika. Iyi nyoni ya Autriche y'ikigabo yabashije kubona ingwe imwe gusa muri 3 zigiye kugaba igitero. Nta bwoba biyiteye, nta n'ingamba z'ubwirinzi ifashe. Mu kanya gato zihise zibe 3. Bitewe n'uko inyoni y'ikigore yamaze kubona akaga kayitegereje, izi ngwe z'impigi zihisemo gukurikira iy'ikigabo. Izi mpigi 3 zigomba guhuza imbaraga zazo kugira ngo zishyire hasi. Nubwo bimeze gutya ariko, iyi nyoni ishobora kuzihangara. Kubw'ibyago byayo ariko, izi nyamaswa z'impigi zishyize hasi. Gusa umunsi umwe, inyoni ya Autriche ishobora kuziga uburyo bwo kwirwanaho.